Aha, reka tubakira abakunzi b'ubutumwa bwiza, abakunzi b'igihe cy'ubuntu TV, abakunzi b'ijambo rya Kristo, abakunzi b'ubuzima cyangwa se abafite ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu. Babandi bazutse ku muzuko w'abapfuye. Bibiliya iravuga ngo umunsi Yesu yazukaga yazukanye n'abera. Aho Satani yari yaraheranye mu gituro, kandi abo ngabo nanjye ndimo. Abo Imana yironkeye mu bise by'amaraso nibo bazutse. Ko Pawulo arongera akabisubiramo akabavuga ngo namwe yarabazuye, ubwo mwari mwarapfuye muzize ijyaha n'ibicumuro. Kandi ubwo Yesu azuka yazutse mbere y'imyaka 2000 kugira ngo jyewe nkuranga mvuke. Biriya nyine ni ibishushanyo. Ubwo rero nashakaga kubundi kugera ahantu ngo nkumvishe ukuntu nahozeho kera mu bitekerezo by'Imana. Yes. Nariho, kandi kuba nariho mu bitekerezo by'Imana ahubwo uwo ni wewe. Ni wewe ukuri jyewe. Uwo rero yaranzuye. None ubu ndashima Imana twakiriye abantu bose bakunda ijambo ry'Imana, bari mu Rwanda, bari hanze y'u Rwanda, bari mu Burayi, muri Amerika, muri Aziya n'ahandi hose ntavuze, ariko badukurikirana bumva runo rurimi tuvuga. Imana nidufasha tuzajya tubishyira no mu rundi rurimi kugira ngo n'abatumva runo tuvuga nabo babashe kumva ijambo rya Kristo. Turabakiriye mwebwe mwese rero. Uyu ni wa mwanya twicara tukaganiraho ijambo ry'Imana. Ikaze Dariyo, dusuhuze nurangiza utubwire ibyo wagizwe byo muri Kristo Yesu. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Yego. Nongeye ndanezerewe cyane kuboneka ku gihe cy'ubuntu. Yego. Ubushize nababwiye yuko Imana yaduhamagaye yarangiza ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Yego. Njyewe rero naritabye. Amen. Nitabye Imana. Ya nagarutse kugira ngo dukomeze tuvuge ubuntu bw'Imana. Duheruka kuvuga tugikomeje cya kiganiro cyitwa kumenya Imana by'ukuri. Two twarebye ukuntu Imana yariyo yagambiriye kwimenyekanisha mu isi, nubwo abantu bayishatse mu buryo itabonekamo ngo ariko noneho ikaza kwihindura umuntu, hanyuma uwo muntu yihinduye akaba ari wicisha urubanza. Tuza kubona ukuntu Imana yamucishije urubanza. Tuza kubona uburyo muhamya arabango muri we aba murimo bafite ubugingo buhoraho. Yego. Kandi ngo ukabata murimo nyine ngo abo ngabo bita Imana inyabinyoma, kandi abo ngabo ngo bamaze gucirwaho iteka. Noneho turavuga ngo ubutaha tuzareba uburyo muri we ubutabera bw'Imana bwubahirijwe. Ngira ngo twasomye muri Yohana tuvuga ku nkuru ya Nikodemo. Tureba ukuntu Imana yabyariye mu kumanikwa k'umwana wayo. Noneho tuza gusanga ubutumwa bwiza ari urupfu guhambwa no kuzuka bya Kristo. Noneho turavuga tuti tuzinjira mu butabera bw'Imana. Noneho rero nibyo, uyu munsi rero naje kugira ngo twinjire muri iyo sije y'ubutabera bw'Imana, uburyo bwasohojwe ku musaraba. Noneho rero kugira ngo tubashe kwinjira mu kiganiro neza, uramfasha unsomere mu Bakorinto ba kabiri ibice bitanu uhere ku murongo wa 18 unsomere n'uwa 19. Bibiliya ivuga iki? Urwandiko Pawulo yandikiye ab'i Korinto rwa kabiri ibice bitanu murongo wa 18 na 19. Bibiliya ivuga iti? Bibiliya iravuga ngo ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo Yesu ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. 19. Ngo kuko muri Kristo Yesu arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi, ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo, kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Yego. Urongera unsomere mu Bakorinto ba kabiri ari nkubwiye 5:19 18 5:19. Urongera unsomere Abaroma 11:32. Abaroma 11:32 Bibiliya ivuga ite? Turabona 32 Bibiliya iravuga ngo
ngo kuko Imana yabumbiye hamwe abantu bose mu bugome kugira ngo ubone uko ibabarira bose. Nzakurikira. Mu Bakorinto igice cya gatanu uhereye ku murongo wa 18 Abakorinto ba kabiri ubu ni urwandiko Pawulo yabandikiye. Ubundi ntarajya kure Pawulo yandikira Abakorinto zino nzandiko zose yanditse iyo yajyaga gutangira avuga ati ubuntu n'amahoro n'urukundo rw'Imana no gufashwa n'Umwuka Wera bibane namwe mwese. Namwe rero ndabasuhuje cyane. Ubundi ibyo ngibyo nibwo ni ubumana bw'Imana. Iyo bwagushyitsemo rero ubuntu n'urukundo n'amahoro biraza ni imbuto z'Umwuka. Umwuka nyine atangira kwera imbuto, ntabwo Umwuka yera kudasambana cyangwa kutiba, ahubwo kubera ko ibyo ngibyo bituruka ku kutagira amahoro no kutanezerwa no kutishima, Umwuka yaje yera urukundo, yera ibyishimo n'amahoro. Ibyo dukomeze ku ijambo twari tumaze gusoma, kubwira ngo Pawulo yandikira Abakorinto yakunze kubabwira ngo icyo nahawe kumenya nanjye nicyo nababwiye. Avuga ati Kristo yapfiriye ibyaha byacu nkuko byari byaranditswe, urikumva, arahambwa ku munsi wa gatatu arazuka. Ngiyo kontente y'ubutumwa Pawulo yabaga afite. Hano rero ageze ku gice cya gatanu murongo wa 19 aravuga ngo muri Kristo niho Imana yiyongiye n'abantu bose ikaba itakibabaraho ibicumuro byabo. Kugira ngo Imana yiyunge n'abantu rero nuko bari baratandukanye. Batandukanye ryari rero? Mu itangiriro tubonamo intangiriro y'ibihe, Imana irema ibintu byose ikaza kurema umuntu nyuma. Ngumva noneho umuntu mbere y'uko imirongo ngo reka tureme umuntu agira ishusho nk'iyacu ategeka ibiriho. Hanyuma noneho umuntu igihe kiza kugera arashukwa yongera gutega amatwi yumva irindi bwiriza ridaturutse ku Mana. Hanyuma amaze kuryumva atakaza ubushobozi bwo kumva Imana, abatandukanye n'Imana gutyo abayinjiye mu rupfu rw'iteka. Abatandukanye n'Imana gutyo. Muri uko gutandukana n'Imana rero icyabaye ni iki? Soma mu Baroma. Baroma ushatse kuvuga ibicumi murongo wa 7. Ushatse kuvuga ko aho hantu ubwo rupfu rw'iteka icyo bita gutandukana n'Imana ari narwo rupfu rw'iteka. Yes, nicyo nshatse kuvuga. Ni ukuvuga ngo Adamu yatakaje uba Adamu mbere yuko akora icyaha. Yego. Imana yarazaga. Ukumva? Ikaza yisanga nawe yisangamo. Yego. Hanyuma yo gukora icyaha Imana yaraje yumva imirindi. Urumva ko uko yayumvaga mbere siko yayumvise ngo atinyishwa nuko yambaye ubusa. Yego. Amaso arahumuka. Kandi wibuke yuko Satani yari amubwiye ngo Imana yarababeshye. Nimuramuka muriye kuri kiriya giti amaso yanyu azahumuka namwe mureme. Mumere nkayo. Kumva mumere nkayo. Ibyo bintu birasa n'ukuri ariko ni ikinyoma. Urikumva? Ariko nshaka kukubwira akimara kumvira indi oda y'ikindi kitari Imana ahise atakaza ubushobozi bwo kumva Imana, amaso atangira kubona noneho yambaye ubusa. Urikumva? Noneho mu yandi magambo sanse ziwe zahise zitandukana n'Imana, sanse ziwe zitazakira ubusatani. Urikumva? Ngo kuko umuntu yatandukanye n'Imana. Nari nkubwiye ngo usome mu Baroma ibicumi 18:7. Bibiliya iravuga ngo kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumva. Ushaka kurekeraho ngaho. Umuntu yahise ahinduka kamere idashobora kumvira Imana. Urikumva? Ukuntu ukuntu iyo kamere iteye ntishobora kumvira Imana. Umva ukuntu 8 havuga ngo erega burya bari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Aka kantu rero reka tugatindeho. Iyo bavuze kamere wumva iki? Ntabwo iyo bavuze kamere baba bavuze ikintu kije kigahita kigutwara. Urikumva? Ntabwo bavuze ingeso mbi
kwa kundi bavangura umuntu agira kamere wenda ngo ararakara cyane yego urikumva cyangwa ngagira amahane ntagaje ashobora kwihanganira wenda umuntu wamuye mukiye yego nta iyo ntagara iyo kamere kamere selanatire kingdom urikumva nsomera bibiliya y'icyongereza kuri uwo murongo twumve kamere uko bayita Bibiliya y'icyongereza umurongo wa karindwi wa munani wa karindwi abaroma Bibiliya iravuga ngo ihangane magere Bibiliya iravuga ngo abaroma igice cya munani umurongo wa karindwi Roma unani karindwi Bibiliya iravuga ngo because of the carnal mind is enmity against God for it's not subject to the law of God neither indeed can be carnal mind kumva nuvuga ngo mind yacu ntago ishobora kumva Imana Ntishobora no kuyumva ntishobora no kuyuba nuko iyo kamere iteye kano mind rero ndumva ngira ngo nawe heta wumva ko itandukanye n'ingeso mbi urikumva zirazo zifitanye isano na discipline nkeye ntago kamere ngira ngo wamaze kumva igisobanuro cyayo iyo kamere muntu rero ntishobora kumvira Imana kuko mu miterere yayo yakiriye ubusatani urikumva Nuvanga imiterere yayo sanse zayo zumvira satani ariko ntago zishobora kumvira Imana mu miterere yayo ubushize twavuze ukuntu kugira ngo ubashe kwakira ubugingo buhoraho bigusaba kwemeranya n'ibyo Imana ihamya kandi ibyo kaba yarabihamije mu mwana wayo ko arimo dufite ubugingo buhoraho noneho rero nanone kugira ngo ubashe kwemera ibyo Imana ubashe kwemera ibyo Imana ihamya ntago wumva ihamya ku mwana wayo gusa uragomba no kwemeranya n'ibyo ihamya ku mwana w'umuntu ukiremwa muntu Imana ihamya iki ku kiremwa muntu duhereye aho ngaho iravuga ngo kamere y'umuntu ni umwanzi w'Imana ntishobora no kumvira Imana deja ni ukuvuga ngo muri kavukire yanjye sinshobora kumvira Imana ntago bishoboka icyo ni Imana ihamya genda mu itangiriro tangira ibice bitandatu murongo wa gatanu yego nsomera Bibiliya iravuga ngo kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose kwibwira ko imitima yabo ari kubi gusa kandi ibyo bivuzwe n'Imana ihagarara mu itangiriro ikareba Niherezo kandi iravuga ngo iteka gutekereza ku mwana w'umuntu ni kubi iteka ryose uwo muntu akaba ari nawe ufite ya kamera idashobora kumvira Imana uko niko Imana iri kudefinisa umuntu nsomera muri Yesaya 64 umurongo wa gatanu Yesaya 64 umurongo wa gatanu Bibiliya ivuga ite Bibiliya iravuga ngo kuko twese twahindutse abanduye kandi nibyo twakiranutse byose bimeze nk'ubushwambagara bufite ibizinga twese turaba nk'ikibabi kandi gukiranirwa kwacu kudutwara nk'umuyaga subiramo Bibiliya iravuga ngo kuko twese twahindutse abanduye kandi nibyo twakiranutse byose bimeze nk'ubushwambagara bufite ibizinga twese turaba nk'ikibabi kandi gukiranirwa kwacu kudutwara nk'umuyaga nta wambaza izina ry'Imana ntawibatura ngo akugundire kuko watwimye amaso ukadutsemba uduhoye gukiranirwa kwa ushakurekera aho ngaho urumva Yesaya we yarano aravuga ngo ibyo twakiranutse byose imbere y'Imana ni ubushwambagara ngo nta ukiranuka n'umwe paho hawe yabigeze arabihamya mu baroma aravuga ngo nta ushaka Imana urikumva mu gice cya gatatu naho hasoma
mu Baroma igice cya gatatu asome nushaka kubere ku Bibiliya yavuga ngo igice cya gatatu ari kuvuga nyine uburyo bayongobeza ibyaha ubutware ibyaha bifite ku bantu urutabi Bibiliya yaravuga ngo urutabi ibyaha bifite ku bantu turahera ku murongo wa 9 ngo nuko tuvuga iki mbese turabaruta oya da habe na gato kuko nkuko byanditswe ngo nta wikiranuka numwe nta umenya nta ushaka imana bose barayobye bose bahindutse ibigwari nta ukora ibyiza numwe muhogo wabo nimva irangaye bariganishije indimi zabo ubusagwe bw'incira buri mu minwa yabo akanwa kabo kuzuye ibitutsi n'amagambo abishye ibirenge byabo byihutira kuvusha amaraso kurimbuka n'umubabaro biri mu nzira zabo inzira y'amahoro ntibarakayimenya kuba Imana ni kuri imbere yabo ntago kuri imbere yabo uwo muntu rero bari kuvuga ni yakamere muntu niba ari by'Imana iri guhamya please aka kantu kumve neza niba ibintu ari by'Imana iri guhamya ku muntu uhereye mu itangiriro ukagera mwiherezo ibyo bintu nukuri nuramukunyuranyije nabyo urabugiye andehoro y'ikimani hamya kandi twabonye yuko nakuciye mijambo nk'ahantu Imana yabihamyaga abayuda ariko ishyiramo akantu kugira ngo twebwe abanyamahanga n'abagira iki tutagira icyo twitwaza iravuga ngo mbese turabaruta ahubwo twebwe nta nubwo twari dufite Imana ibi biravugwa n'abari bafite Imana mu buryo bw'igishushanyo ariko noneho Pawulo aje gupruvinga yuko ntacyo tubarusha turi imbata twese kimwe noneho aravuga ngo bose barayobye bahindutse ibigwari nta ukora ibyiza n'umwe umuhogo wabo n'imvirangaye bariganisha indimi zabo niko yakamera idashobora kumvira Imana iteye urukumva aravuga ngo akanwa kabo kuzuye ibitutsi n'amagambo abishye ibirenge byabo byihutira kuvusha amaraso yego uwo nguwo ninde ni kamere muntu urukumva nuramu kuvuze ngo muri abo sindimo uraburi kubeshya uri kunyuranya n'iby'Imana ihamya urukumva ahangaha rero Yesu nawe yabivuzeho debera muri Luka ni muri Mariko 7:21 ego Mariko 7:21 Bibiliya iravuga ngo Mariko 7:21 biri iravuga ngo kuko imitima y'abantu mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi yego guheheta gusambana kwiba no kwica kwifuza kubi no kugira nabi uburiganya n'iby'isoni nke ijisho ribi n'ibitutsi ubwibone n'urupfu ibyo bibi biva mu muntu nibyo bimuhumanya aha ngaha aya ni amagambo Yesu yavuze arimo ahinyura inyigisho z'abafarisayo zavugaga ku byo kuziririza ibyo kurya n'ibyo kunywa no kutarya ibyaterekerejwe no kutanywa inzoga n'imihango yabo arangije arababwira ngo rero inzira y'ibiryo n'imwe aho bifite aho byinjira bifite naho bisohokera ntabwo ibyo ngibyo bihumanya umutima ukumva ahubwo umutima uhumanywa n'ibiwuvamo ukumva arangije aravuga ngo umutima w'umuntu havamo ibyo ngibyo wari uri gusoma ukumva ukumva aravuga ati ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya kuko mu mutima mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi guheta no gusambana kwiba no kwica kwifuza kubi no kugira nabi uburiganya n'isoni nke ijisho ribi n'ibitutsi ubwibone n'ubupfu ibyo bibi byose biva mu muntu ni nabyo bimuhumanya urumva ko Pawulo cyo yabwiraga Abaroma nicyo Yesu yavuze muri Mariko ibi bintu ntaho bitandukaniye iyi ni ya kamere muntu idashobora kumvira Imana yego
iriganyisha ururimi rwayo yego yihutira kuvusha amaraso guheta no gusambana n'ubuzima urikumva noneho rero ibyo bintu ubusanzwe Kristo we yarabyekereje arabivuga neza ngo mu muntu ni stoke yabyo uriko nyumva neza yego muri kamere muntu ibyo bintu bidepozinzemo bivuze iki bivuze ko uyu munsi nge niba ndi inyangamugayo utarigera ubona nica umuntu nago bivuze yuko muri stoke bitarimo kuba stoke utari wakuramo ikintu ntibivuze ko kitarimo niba Yesu rero amaze kuvuga ngo umutima w'umuntu ni stoke ya bino bintu urikumva twiba kwica kwifuza kubi kugira nabi uburiganya niso ninge nijisho ribi nibitutsi urikumva ubwibone no bupfu yego uwo nguwo rero bari kuvuga ni kamere muntu yego ukumva na muntu byigisha undi ntago wigeze bigisha umwana wawe kurakara reka reka oya yavukiye mu bwami bwa kamere yavukiye mu bwami bwa kamere ibyo ngibyo arabikurana urikumva ni iki rero cyatumye hagati yacu n'Imana hazamo kwiyunga nuko kwigomeka ariko bituruka muri kavukire urikumva yego kubera yuko muri kavukire ariho harimo ukwigomeka hagati yacu n'Imana ni nayo mpamvu Imana yagambiriye kera kudukiza iduha ubundi buvuki yego urikumva yaduhaye ubundi buvuki mu buhe buryo rero twasomye Nikodemu ba mu busobanuro twasomye muri Yohana uburyo Nikodemu bamusobanuriye ibyerekeranye no kuvuka bwa kabiri bamubwira yuko nkuko Mose yamanitse inzoka mu butayu abayireba bagakira ariko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa abamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho yego uko kureba rero kwemera kureba iki Imana yahamije nibyo bikiza nibyo bihesha ubugingo buhoraho byagenze bite ku musaraba rero twinjira no muri ubwo butabera bw'Imana nsomera Abafilipi ibice bibiri uhere ku murongo wa gatandatu n'uwa karindwi Abafilipi ibice bibiri murongo wa gatandatu n'uwa karindwi rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi ibice bibiri murongo wa gatandatu n'uwa karindwi biravuga ngo uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka yanga no gupfa ndetse urupfu rwo kumusaraba uzakurekeraho ngaho hanyuma umuntu amaze kwigomeka ku mana muri kavukire yego ni ukuvuga ngo ubwigomeke bw'umuntu nge nawe turiho kino gihe yego urebye neza wasanga kuba twaragomeye Imana ari ibintu twahawe atari ibintu twaharaniye ukumva dushiduka turi abagome imbere y'Imana urikumva noneho rero kubera ko Imana ariyo yasoba izi kibazo dufite imbere y'ibindi byose Pawulo yandikira Abefeso yaravuze ngo Imana niyo yagambiriye kera ko tuba abera tutariho umugayo imbere yayo ibitewe n'ineza y'ubushake bwayo urikumva mu neza y'ubushake bwayo Bibiliya ivuga ko Imana ari urukundo hagi ivuga ko Imana igira urukundo kandi Imana ikavuga ko ari umucamanza utabera noneho rero ku musaraba ubutabera buragomba kubahirizwa kandi kuko Imana ari urukundo yakunze abari mu isi cyane nabwo urukundo narwo ruragomba kubahirizwa biragongana bite rero Bibiliya iravuga ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu niba umuntu yakoze icyaha agomba gupfa turumvikana noneho rero kubera ko Imana ari umucamanza utabera ntabwo yafata umuntu wakoze icyaha ngo nirangiza imugire umwere adahanwe ibyo no mu mategeko y'ibihugu ntago byemewe ntago bishoboka uwo muhamuvuze ko mutubahe muri igihugu kitubahiriza amategeko niyo muri leta zisanzwe niyo bakubabariye
urikumva baba bafite utuntu twinshi bagiye bategamo ugomba kubahiriza yego kandi yuko zinsubira cyaha igihano kiri kuba bivuze yuko nago baba bakubabariye ubundi nago baba bakorohereje noneho rero n'imbere y'Imana nago yafata umunyabyaha nago yafata umunyabyaha yego iyo umuntu yakoze icyaha yego ubutabera busaba gupfa icyaha ubwacyo gisaba maraso yego rega bibiri iravuga ngo ntago Imana itsindishiriza ugomba gutsindwa no that's how the bible nago ishobora gutsindishiriza ugomba gutsindwa ibihembo by'ibyaha ni urupfu noneho kugira ngo wumve kuntu iryo tegeko rigomba kubahirizwa ijana ku ijana mu gihe cy'Abisiraheli kugira ngo umuntu abashe kubabarirwa ibicumuro bye umve sterigitira Imana yari yabihaye yari yarababwiye ngo ubugingo bw'inyamaswa buba mu maraso ukumva arababwira ngo ntimukarye amaraso noneho kugira ngo umve ko principe y'ubutabera igomba kubahirizwa yarababwiye ngo nukora icyaha urikumva uzagende ushake igitambo hanyuma ushyire umutambyi urikumva hanyuma noneho ababwira uko icyo gitambo kigomba kuba kimeze umwana w'ihene cyangwa w'intama utarengeje umwaka urikumva ngo hanyuma n'umugezi imbere y'umutambyi bafite imihango bakoraga bina ntagiye kurirwa ndondogora ariko icyabagaho ni iki nuko wa muntu nyiri ukukora ibyaha yarambikaga ikiganza mu ruhanga rwa cya gitambo hanyuma hakabaho transfer ubwo icyo gitambo kikaba kibaye insimbura cyasimburaga wa muntu eh no kuvuga ngo cya gitambo nta nenge cyari gifite noneho cyabaga impongano cyitwaga impongano ibyaha byari biri muri wa muntu bikimukira mu gitambo neza neza igitambo kigahita gihinduka ikinyabyaha kandi amaraso akaba agomba kumeneka yego Imana yarababwiye ko hatabayeho kumeneka kw'amaraso ntago habaho kubabarirwa ibyaha yego ukumva ubwo butabera rero bwagomba kubahirizwa kuko ibihembo by'ibyaha gihe cyose ni urupfu niyo kundi ariko Imana ikaba yari yaratambitsemo akandi kavuga ati ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa urukumva niba umuntu ari we wakoze icyaha ni umuntu ugomba gupfa ntabwo ari itungo rigomba gupfa aho niho yari yarateganyije Kristo ubwo Mose yabwiraga Abisirayeli akavuga ati muri mwe aho hagati Imana izahagurutsamo umuhanuzi muzamwumvire ibyo Yesu yasinjaga abafarisayo akavuga ati iyo muza kuba mwemera Mose nanjye muba munyemera urukumva muri ubwo butabera rero bwubahirijwe mu buryo bw'ibishushanyo mu gihe cyo gutamba ibitambo kuko Bibiliya iravuga ko Kristo we ari we wabaye igitambo gihoraho urikumva nk'uko icyo gitambo cyabaga kitarengeje umwaka ni ukuvuga ngo umuntu yabonaga imbabazi zingana n'uko igitambo nacyo kingana urikumva noneho kubera ko Kristo we ahoraho oya reka ne kujya kure mbanze ninjire nyine uburyo Imana uwo nguwo nawe yabaye igitambo akishyiraho ibyaha by'abari mu isi urikumva nk'uko tumaze kumva sterigiteri y'ukuntu ibyaha byavuye mu muntu bikimukira mu gitambo igitambo kikamena amaraso umuntu akabona kuba umwere urikumva mu buryo bw'igishushanyo mu buryo bw'ukuri byashushanyaga Kristo urikumva ubushize twavuze ukuntu Yesaya yabihanuye avuga muri Yesaya avuga ukuntu ngo ubwo azitambaho igitambo 53 Yesaya 53 kwa ngo yaramushenjaguye ongera uhasome ongere masome yanga abantu babyumve Yesaya igice cya 53 wenda nidushake duhere nko ku murongo dushake duhere no ku wa mbere Yesaya 53 murongo wa mbere Bibiliya iravuga ngo ninde wizeye ibyo twumvise kandi ko nkuko so, oya soma gace witonze yego kugira ngo byumvikane neza yego sibyo kugira ngo wumve uburyo Imana yasohoje yego umurimo wo gutamba igitambo yego ukwitambaho igitambo yego ninde wizeye ibyo twumvise kandi ukuboko kuwiteka kwahishuriwe nde kuko yakuriye imbere ye nk'ikijeje
nk'iki shyitsi cyumburira mu butaka gumye yari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza yarasuzugurwaga akangwa n'abantu yari umunyamibabaro wamenyereye intimba yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bibima amaso natwe ntitumwubahe n'ukuri nimba zacu nizo yishyizeho imibabaro yacu niyo yikoreye ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana Data agacumitwa nayo agahetamishwa n'imibabaro nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we kandi imibyimbaye niyo adukirisha twese twayobye nk'inama zizimiye wenda reka dusome murongo wa 9 bategetse ko wa 10 wenda ariko Uwiteka yashimye kumucenjagura yaramubabaje ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha azabona urubyaro azarama ibyo Uwiteka ashaka bizasozwa n'ukuboko nushaka kurekeraho yego nubwo no hefu hari heza cyane yego ariko ndagira ngo nyine mfate ya illustration yabaye mu gihe cyo gutamba ibitambo turebe ukuntu yasohojwe kuri Kristo ibi Yesaya yarabihanuye mbere y'igihe kinini cyane na Yesu amaze kuzuka yavuze ati rero buriya byari byaranditswe ko umwana w'umuntu akwiriye gupfa kandi mugende musome mu mategeko ya Mose musome muri Zaburi musome mu buhanuzi kandi ngo ubutumwa bukwiye kubwirizwa ubutumwa bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha bukwiye kubwiriza urikumva nabyo twarabisomye noneho rero ahangaha uburyo Yesu yambaye bwa bunyacyaha bw'umuntu bwa kavukire urumva yuko nureba icyo twita icyaha uraza gusanga ari nyoko muntu urikumva ni kamere muntu igihe Yesu rero utigeze kumenya icyaha cyangwa iyo mana imana yera ikiranuka igihe yihinduraga umuntu burya yari yambaye icyaha yego urikumva araza abana natwe urikumva ari umuntu ufite natire y'abantu ijana ku ijana mu yandi magambo yambaye kamero k'ibyaha yego urikumva mu kwambara kamero k'ibyaha rero kwari ukugira ngo bya bindi bisohore bivuga ngo ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa urikumva araza abaho nk'abantu aviva ubuzima abantu babaho busanzwe urikumva noneho rero kwari ukugira ngo nawe akomeze yambare ubwo bubi bw'abantu urikumva Bibiliya ivuga ko yakuze ashimwa n'Imana n'abantu urikumva muri we ubugingo bwe bwari ubumuntu ko birabivuga ko ubugingo bwe yacunguye abantu acungura umubiri ariko acungura n'ubugingo n'umwuka urikumva muri we rero mu bugingo yari umuntu ijana ku ijana no mu mubiri yari umuntu ijana ku ijana ni nayo mpamvu Imana yasohoje iryo bwiriza rivuga yuko ubugingo bukora icyaha aribwo bugomba gupfa araza abana natwe urikumva yambara kamero k'umuntu urikumva hanyuma rero igihe cyo gusohoza ubuzima urikumva bwo guhanwa no gupfa nk'umunyabyaha busohorera ku musaraba urikumva Bibiliya yavuga ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mibiri we urikumva ikongera ikavuga ngo muri Kristo Yesu urikumva niho Imana yiyungiye n'abantu ikabita kibabaraho ibyaha byabo ni ukuvuga ngo igihe yari ari ku musaraba Kristo yari yabaye ikivume doko igihe yambaraga kamero k'umuntu Kristo yari yamaze kuba uwambaye kamero k'ibyaha Imana yari yamaze kwambara kamero k'ibyaha urikumva hanyuma yari yisanishije n'umunyabyaha ngo yari yambaye natire urabona Mose acura inzoka ntabwo inzoka zariye abantu zasaga niyacuzwe mu muringa
ntago byari bihuje akamirijana kwijana yisanishije n'abantu uri kumva noneho rero Kristo ageze ku musaraba tubonye ko kwambara umunyacyaha kwe bishingiye kuba yarambaye akamero k'umuntu Kristo rero yagombaga guhanwa urupfu rukwiriye umunyabyaha w'imwisi yireherezaho abantu bose nawe ubwe yarabivuze aravuga ati umwami w'abisi abaye igicibwa nimara kumanikwa ndireherezaho amahanga yose ndikumva ari guhacura kubwira kabiri amaze gupfa ukumva yego nuko uvuga ngo igihe yaramaze kwambara kamero k'ubunyacyaha urikumva yego byageze mu gihe cy'ubutabera bwuzuye Pilato agiye gucura ubanza aravuga ngo uyu muntu ngiyewe nta cyaha mubona hanyuma abaturage bo baravuga bati ah tireka reka ati wowe ubwo kuri twebwe baraba niwe mwiza abari butubohorera urikumva kubera ko ibyaha bya baraba byari byamaze kujya kuri Kristo baraba yabaye umwere urikumva urikumva iyo illustration baraba abumwere arabuhorwa Kristo yagombaga gupfa urupfu Kristo yapfuye rero nubwo umunyabyaha akwiriye gupfa yaramanutse kuzimu asha umuriro utazima wari ukwiriye abanyabyaha nuvuga ngo muri Kristo Imana kuri yayirehereje abantu bose Imana yarabahannye mu rupfu rwa Kristo impamvu tuvuga ko ariho twavukiye nuko ari nuvuga ngo ima Kristo apfa yamanukanye n'abanyabyaha bose ababayeho abari bariho n'abazabaho urikumva abamanukana nkuko ibyaha nkuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu bikwiriye gupfa ibihembo by'ibyaha ari urupfu barapfa yego urikumva ariko kubera ko we ari uwera w'Imana yego ntiyaheranwa n'urupfu urumva yego hanyuma abari we uzuka azukira mubera urikumva bivugwa ryari rero iyo bari kuvuga ngo nabambanwe na Kristo tumaze kumva uburyo yambaye ubunyacyaha neza neza akabikivume kugera ku rwego we nabaraba Kristo ari we ubunyabyaha baraba akabumwere yego urikumva icyo gihe akimara kwambara ubwo bunyacyaha yagombaga gupfa igihano cyose Imana yateganyirije umunyabyaha kikuzura hatavuyeho na gato twazumye muri Yesaya havuga ngo yaramubabaje yaramushenjaguye urikumva Kristo rero akimara kwambara ubwo bunyacyaha bwacu yambaye ubunyacyaha bwacu hanyuma aduha gukiranuka kwe nkuko twasomye rya jambo rivuga ngo utigeze kumenya icyaha Imana yahindukiye kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana twe duhinduke nkuko we yabaye icyaha twe duhindutse gukiranuka kw'Imana ibyo bintu rero Bibiliya ibihamya hehe ukumva iyo dusomye ijambo ry'Imana hariya muri Yohana nkuko dukunda kubivuga dusanga ibyo bintu bibaye ku musaraba byitwa kumunyabyaha hanwe urikumva kandi agahanwa ari inyoko muntu yireherejeho izindi nyoko muntu zose nari mageze reka maso 12 Yohana eh Yesu aravuga mu rongo wa 33 wa Yesu arabasubiza ati ijo iryo jwi ntirije ku bwanjye rije ku bwanyu ubu urubanza rw'abisi rurasohoye ubu umutware w'abisi abaye igicibwa ni muri Yohana 12 rongo wa 33 niho nahereye 32 ngo nanjye nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose ngo ibyo yabivugiye kugaragaza urupfu yendaga gupfa urwarirwo ndakumvikana none muri ikibazo kibikihe
ibyo ni amateka byarabaye mu bantu uricara ukavuga mu bantu Yesu yireherejeho ndimo cyangwa ntago ndimo ngomba kuba ndi niba ndimo rero ubwo urupfu rw'iteka ntarwo ngipfuye kuko deje Imana yamaze muri we yamaze guhana abantu bose yamaze guhana inyoko muntu n'ese si twabisomye mu bakorino ba kabiri gice cya gatanu murongo yes ntago Imana rishobora gukora ikosa ryo guhana abantu kabiri ahubwo umuntu utazi umuntu utemera ko yahanwa uwo ni uzahanwa ni nayo mpamvu Imana ihamya ko muri wariho dufite ubugingo buhoraho ntago dufite ubugingo buhoraho mu byo dukora kuko dufite ubugingo buhoraho mu byo umwana wayo yakoze kandi umwana wayo ni Imana yigize umuntu ni nayo mpamvu Imana ihamya yuko nta kindi Imana ntago yakoze ibyo bintu igambiriye kugira ngo icire abari ku isi hiteka ahubwo yabikoze kugira ngo bakizwe nawe none se muri ibyo bintu Yesu yakoze ni iki wumva cyarushya umuntu ku buryo umuntu yavuga ngo kujya mu ijuru biragoye ngo ni ibintu bigoye ngo bisa hari ukuntu bajyaga batubwira ngo ni umusozi nguterera ngo wajya hagati ngo ugahagarara muri ibyo bintu Yesu yakoze wowe ni iki usabwa gishobora kuba nk'umusozi yego ni iki hari ababyinterpreta bavuga ngo ni ugutwara na ariko ijambo rivuga ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we yego reka nse ndigusome urikumva muri Petero wa mbere 2:24 avuga ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti ngo kugira ngo dupfe ku byaha duhereko tubeho ku gukiranuka imibyimba ye niyo yadukirishije yego ukumva ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we yego byacu nawe urimo yego byacu umuntu wese yego wabaye interese kumva kino kiganiro arumva arimo niba yarabyikoreye rero ubwo ni ukuvuga ngo tugomba kuba twarapfuye ku bitekerezo by'uko turi abanyabyaha tukabaho ubuzima by'uko turi abakiranutsi kubwe amen aho niho ubutabera bw'Imana bwuzuye urikumva ngira ngo noneho kiriya kintu iriya ilustration yo kuvuga ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka ku giti ngo abayire bagakira ngo niko umwana w'umuntu akuriye kumara umvisha impamvu yamanitswe yego umvisha ko ku musaraba ariho yireherejeho abantu bose ku musaraba niho yapfuye urupfu rw'iteka Petero aravuga ngo mu mibyimba ye niyo yadukirishije yego Isaya nawe agahanura akavuga ngo yaramushenjaguye yego urikumva nk'uko yari yarabihanuye ngo ubwo azitambaho igitambo azabonera Imana urubyaro muri ubwo butabera nishya Imana yongera kubona abantu yiyunze nabo kubera urupfu rwa Kristo urumva umwanditsi w'igitabo cy'Abaheburayo akavuga ngo uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa urumva tubiheshejwe n'uko Kristo yitambyeho igitambo kimwe rukumbi gikuraho ibyaha ngo kandi ibyo bikaba bihagize rimwe gusiteka ryose imbabazi zingana n'igitambo niba horaho n'imbabazi zihoraho niba Kristo yarapfuye ubwo n'imbabazi zajyanye nawe ikomva aho ngaho navugaga ku butabera gusa yego uburyo Kristo uburyo ibihembo by'ibyaha ari urupfu kandi urwo rupfu ubugingo bukora icyaka rwo bugomba gupfa ko amaturo ibitambo by'intuma zinungura ntago byanyuze Imana ahubwo ubugingo bukora icyaha nibwo bwagombaga gupfa hanyuma Imana yigira umuntu iraza upfa urwo rupfu urumva ko urukundo rurimo rurubahirizwa n'ubutabera bukubahirizwa hanyuma uwo muntu yigize apfa urupfu rw'iteka urwo Imana yateganyirije abanyabyaha ararupfa rurarangira icyo yateganyije cyose kiraba kirarangira urikumva hanyuma ubutabera buba burubahirijwe icyaha kirahanwa amaraso y'impongano araboneka yego tuba tubaye abera imbere y'Imana ngibi ibintu byabereye ku musaraba ku byerekeranye no kubabarirwa ibyaha no gukira urupfu rw'iteka aya niyo makuru umuntu yumva akumva araruhutse mu mutima wa mutima uhora umubwira ngo ngo dore kandi ngo ubungubu ngo uri kugikwa kandi uhubutse ugapfa upfa wajya kwa Satani ngo wigeze wihana ngo kandi wavuye mu rugo ngo ukubise umwana cyangwa se utonganye n'umugore
guhareba ahantu wikinga ukiyeza kandi hatabaye ukumeneka kwa maraso ntago habaho kubabarirwa ibyaha ntago ibyo bishoboka uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa tubiheshejwe nuko Kristo yitambye igitambo rimwe gusa uziko uranejeje Mani kuhumigisha utumye ntekereza ku ijambo ryitwa hatabayeho kumeneka amaraso ni hariho kubabarirwa ibyaha hari abantu bamwe babyinterpreta nabi babihereza interpretation itariyo ivuga ngo cyane ivuga ko nyine niba amaraso yaramenetse guhora dusaba imbabazi ari cyo kimenyetso kivuga ko amaraso ahari nyine yamenetse izo mbabazi kuvuga ngo mbabarira byunganira amaraso oya ahubwo ngo nibyo bituma ayo maraso twese eh bifasha nyine byifasha ayo maraso ariko sibyo nukwizera guke nubugome nuguhakana imana soma mu Efeso gice cy'ambere eh bika twose twasome soma mu Efeso gice cy'ambere Efeso igice cy'ambere yego ku murongo wa kabiri yego manuka yepfo Efeso cy'ambere Bibiliya ivuga ite biriravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ndahera ku murongo wa gatatu ariyo nase ishimwe kuko yaduhereye muri Kristo Yesu imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru nkuko yadutoranyije muri we isi itararemwa kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo kuko yagambiriye kera kubwo urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagero wijya kure umwana wayo ni wowe wijya kure urikumva icyo nashaka kukubwira ahangaha ni uburyo reka ngasoma karindwi se ngo no waduhesheje gucungurwa kubwa maraso ye ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nkuko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri ahantu hitondere cyane nkuko yadutoranije muri we isi itararemwa muri nde muri Kristo ngo kugira ngo tubabere twabaye abera gute se nuko yapfuye rwa rupfu rw'iteka yego rwa rundi rwakuyeho ibyaha by'abari mwisi yego kuko yagambiriye kera kubwo urukundo rwayo rwa rukundo naho bwiye rwo kwigira umuntu yego ko duhinduka abana bayo tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo yego ubushake hari ahantu bibiliya handitse ngo sitwe twakunze Imana ahubwo niyo yadukunze urikumva yandi magambo ntago ari twe dushaka Imana niyo dushaka ntago ari twe tuyishaka muri iki ni mu rukundo urikumva z'uko ari twe twakunze Imana ahubwo nuko ari yadukunze igatanga Kristo ariko ikaba yaranabigambiriye kera isi itararema urikumva aho ngaho niho urukundo ruri nuko atari twese kandi gukunda Imana kutari muri twe twasomye kamere muntu dusanga gukunda Imana ntabwo kuri muri we mu Baroma twabisomye kubaha Imana ni kuri muri twe ahangaha kuri karindwi rero ngo niyo waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye yego noneho gucungurwa bivuze iki rero ubundi yego ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri ubutunzi bw'Imana ni ubuntu yego kandi ubuntu nibwo bubabarira ibyaha ni bya mindi twatangiye tuvuga ngo Yesu Mose yaje azanya amategeko Kristo azana ubuntu n'ukuri rero ubu buntu rero yazanye niko kuducungura niko kutubabarira niko kutweza uguzi ko umuntu wese utemera ubuntu bwa Kristo adashobora kubabarirwa ibyaha kandi ubuntu ari imbabazi ku buntu abana bayo tubiheshejwe n'ubuntu oya mu rupfu rwa Kristo niho twaboneye ubutungane imbere y'Imana yego ukumva soma Baroma igice cya gatatu ukumva turebe ukuntu Imana yatanze gukiranuka ku buntu igice cya gatatu murongo wa 21 Bibiliya iravuga ngo wenda mere kuri 19 iravuga ngo tuzi yuko ibyo amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo kugira ngo kanwa kose kazibwe kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana kuko imbere yayo ari nta muntu utsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko ko amategeko ariyo amenyekanisha icyaha ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko nubwo amategeko n'ibyahanuwe ugarukiye aho ngaho nukuvuga ngo
Amategeko icyaje gukora niki? Ni ukugaragaza icyaha. Kugaragaza ibyaha. Ishuri cyaha. Ni ryara amategeko ahishuri cyaha. Yego. Kankwere kubwo buzima. Yego. Ni gihe umwana avutse akaba atazi ko ibintu byo kwinyaraho cyangwa se kwirinyaho ari cyaha, ari ikosa. Yego. Hanyuma yabikora akabona barimo baramukubita. Kandi ibyo bintu biri muri ibyo binakoze bikoreye muri we. Urikumva? We yabikoraga yumva ari ibintu bisanzwe. None hajemo no kubizira. Kubera ko hari itegeko aho ngaho. Hari itegeko rivuga ngo nta muntu winyaho, nta muntu winyaraho. Urumva icyo amategeko aje gukora? Bibiliya ivuga ko amategeko ataraza, icyaha cyahozeho ariko ntawe kibarwaho. Yego. Ndashaka kukwereka ubuzima bw'amategeko nyine. Yego. Ni ukuvuga ngo COVID itaraza. Nako kwambara gapfukamunwa byari ikibazo byo byarebaga abaganga. Urikumva? Ariko noneho haza kuza itegeko rifite impamvu rije nyine. Iravuga ngo umuntu wese agomba kwambara gapfukamunwa. Yego. Iryo tegeko ryaje ryazigiki rero. Kwari ukugira ngo abantu badafite ubushake bwo kwambara gapfukamunwa bamenye ko ari abanyabyaha. Kuri iryo tegeko. Skuno polisi irirwaga ibafata. Akabaca n'amafaranga. Urikumva? Eh. Nguko rero amategeko aje kugaragaza iki? Umunyabyaha. Amategeko aje kugaragaza ibyaha. Niba amategeko yamusaba ngo ntugasambane. Agiye gupruvinga umuntu bari basanzwe basambana nta tegeko ribahana. Ariko noneho amategeko agiye gupruvinga umuntu usambana uwariwe. Kandi ahita amuciraho n'iteka. Amushyire mu gihano. Ngo kuko amategeko yari ameze. Yego. Noneho rero uko gukiranuka kuri buturuke mu mategeko kurananirana. Niyo mpamvu polisi yirirwa gutwara abantu, niyo mpamvu hariho za gereza, hari n'ibindi bikorwa nyine bikorwa. Ubwo se gereza zinagenzuye neza twese ntizatumara. Eh, urumva? Kugira ngo tutirata ko niyo tutari muri gereza ubu. Twaba turabere kuruta bari muri gereza. Ntabwo ari uko tuba turabere, kuko Yesu yaravuze ngo uwangana n'uwica bose ni kimwe. Kandi wapfa kubona umuntu udafite umuntu yanga, biragoye. Urikumva? Ngo udakunda mugenzi we nawe nk'uko yikunda, urumva nawe n'umwita. N'umwicanye nyine. Ngo n'uwarebye umugore ngo ameze, wamurebye akamwifuza yarangije kubirangiza. Yego. Urikumva? Noneho rero yego. Muri kiriya gice cya gatatu wasomaga bari bagiye kutwereka uburyo kwa gukiranuka twari bukure mu mategeko turi bukubone. Oya, twari twakubuze dushingiye ku bushobozi bwacu. Yego. Kuri kamere yacu twarabibuze. Duhora twifuza kukugira ariko ntako tugira. Nta muntu wakwifuza kurara muri stade. Nta n'umuntu wakwifuza kujya guture amagereje. Yego. Sibyo? Ndavuga amageragere muri gereza ariko ntabwo mvuga mu murenge wose. Urikumva? Ariko noneho uko gukiranuka turakubuze. Noneho rero Kristo bwa butumwa bw'ubuntu n'ukuri nibwo buje gutanga icyari cyarabuze mu muntu. Yego. Aricyo tugiye gusoma ku murongo wa 21. Yego. Ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko. Urikumva? Nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamye. Ndavuga ngo amategeko n'ibyahanuwe nabyo bihamye uko gukira birakwemera, bikavuga ngo ibi bintu ni ugukiranuka pe. Uko gukiranuka ni ukw'Imana ariko n'amategeko arabyemera kuko gukiranuka kuzuye. Yego. Urikumva? Kuko amategeko yarakugenzuye asanga nta cyaha kuzuye. Umunyabyaha yararimbutse, yarahanwe. Yego. Imana yaramufashe imuha igihano gikwiriye abanyabyaha, iramutwika. Ndavuga nde umunyabyaha n'abari bamurimo bose yarabahanye, yarabatwitse, yararangiye urupfu rw'iteka fini. Aguze ko ibyo bintu abayuda bavuze ngo kuby'imirimo myiza, rira jambo ryitwa imirimo myiza abantu bajye baryumva nyine bari kugenzurira mu mategeko. Baravuze ngo kubw'imirimo myiza nta cyaha tumubonaho. Tumubonaho nyine. Ngo ariko kubera ko yiyita Imana, ibyo bintu maze iminsi mbishuriwe. Utararengaho. Kubera ko yiyita Imana. Kubera ko ahamya iby'Imana ihamya. Kubera ko atanga imbabazi azihaye umunyabyaha. Kuko Imana ni iki? Abantu mudukurikiye aka kantu muzagafata. Umva. Kubera ko yiyita Imana. Imana ni iki?
Imana ni Yesu Kristo ukuraho icyaha cy'abari mu isi. Niyo Mana. Kuko Bibiliya iravuga ngo si werekera kose nta muntu wigeze abona Imana. Keretse umwana w'ikinege wo mu gituza cya se ari we Kristo. Niwe wayimenyekanishije, yimenyekanishije ate? Umunsi yazaniraga imbabazi si. Yes, umunsi yazaniraga imbabazi si. Urukumva? Icyo gihe urukumva? Icyo gihe ubwo abantu bari babayeho badafite Imana. Urukumva? Bihebye. Ari imbata za Satani. Yego. Hanyuma kubera ko ari abanyabyaha muri kavukire. Yego. Icyo bari bakeneye nubakura muri urwo rupfu. Yego. Hari ijambo ryanditse mu Bakorinto rivuga ngo Adamu wa mbere. Yego. Ukumva? Yari ubugingo. Yari ubugingo buzima. Yego. Ngo Adamu wa kabiri yari umwuka utanga ubugingo. Yego. Urikumva? Yego. Uwo mwuka utanga ubugingo rero icyamuzanye ni iki? Yego. Ni ukugira ngo azihe ubugingo kandi bwinshi. Twabwakiriye ryari? Twabwakiriye igihe yari amaze kutwezaho ibyaha n'ibicumuro byacu tubaye abera imbere y'Imana. Imana yatureba ikatwita abana bayo. Yego. Imana ishimwe. Reka dukomeze kuri 23. Kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ngo ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa. Kubwo gucungurwa babiboneye iki? Ubusa. Kubwo gucungurwa umbwire mpisome mu cyongereza kugira ngo abantu bataza kubyumva nabi. Usomye ngo gatatu kangahe? Soma 24. Oya 23. Yego. Bibiliya iravuga ngo Abaroma. Na Abaroma wangu 3:23. Abaroma 3:23 Bibiliya ivuga ite? Eh. Bibiliya iravuga ngo 23 soma for all have sinned and they come short of the glory of God. Urumva bose bakoze ibyaha bose si and come short sibyo? Ni 23 niko havuga cyangwa yes bose bakoze ibyaha bashyikira ubwiza bw'Imana. 24 being justified freely by the grace through the redemption that is in the Christ Jesus. Baba ye justifiye ku buntu. Freely. Numva? Bishingiye ku gucungurwa kubonerwa muri Kristo. Baba yabera imbere y'Imana ku buntu. Nguko uko Uwiteka iyo mbonye hariya maraso anyita umukiranutsi. Ubwo abantu badusaba amaturo n'ibya cumi n'ibitambo ngo bya Isaka. Ushaka ikindi kintu byita ntubyite gukiranuka. Ushaka ibindi kintu byita ariko ntubyite ikiguzi kuko we have been justified freely. Urikumva? Ni ukuvuga ngo ubu ngubu nicaye aha ngaha. Yego. Ndi umukiranutsi. Yego. Ndi umwere imbere y'Imana. Yego. Bidashingiye ku byo nkora. Cyangwa nakoze ahubwo bishingiye ku cyo Kristo yakoze kikaba bumva kikaba cyaratanze ubutabera bwuzuye imbere y'Imana. Yego. Imana ikaba itakikubaraho. Imana ikaba itakimbaraho ibyaha kandi n'amategeko akaba atakimbaraho ibyaha kuko narahanwe. Yego. Ntabwo natorotse igihano narahanwe. Ibyo bintu rukarabihana. Gukara aravuga ngo iyo tuvuga uko gutsindishirizwa kwacu tuba tuvuga iki? Ruka igice cya mbere umurongo wa 60 wenda mpere ku wa 70 na kangahe. Ruka igice cya mbere umurongo 74 hera kuri 74. Yego. Bibiliya ivuga ite? Bibiliya iravuga ngo reka mpere kuri 68 n'umunani na karindwi.
Ninshaka nsome ndageza kuri 70. Ni ndirimbo ya Zakariya cyagiye amaze kubabatorwa rurimi. Bibiliya iravuga ngo se Zakariya yuzuzwa umwuka wera arahanura ati ngo ni se wa Yohana. Uriya Yohana umubatiza. Umwami ahimbazwe Imana y'Abisirayeli kuko igendereye abantu bayo. Ikabacungura. Ugukanda ari kuvuga Yesu kandi duhagurukirije ihembe ry'agakiza mu nzu y'umugaragu wayo Dawidi. Nuko yavuganye na yavugiye mu kanwa kabera bayo. Wumvise? Yavugiye mu kanwa kabera bayo ubwo zahavuye avuye mu itangiriro araje ageze muri Maraki. Na Petero yaza bivuga ngo ngo abahanuzi bahanuye ibyakogakiza kendaga kuzaza. Yego. Ukumva? Yego. Komeza usome. Yego. Ngo kandi iduhagurukije ihembe ry'agakiza mu nzu y'umugaragu wayo Dawidi nkuko yavuganye yavugiye mu kanwa kabera bayo bahanuraga uhereye kera kose kudukiza abanzi n'amaboko y'abatwangaga bose kugira ngo basogokuruza imbabazi no kwibuka isezerano ryera ryayo ryera kandi iri sezerano ni ryo yavugiye mu kanwa ka Dawidi ivuga ko imbabazi ze zitazamuvaho iteka ryose ni naryo yavugiye mu kanwa kayo umunsi iza kureba Adamu igasanga yakoze icyaha yaravuze ngo mu rubyaro rw'uyu mugore niho yatangira iryo sezerano none ryiswe umvise ko hano baryise ryera ivuga ngo mu rubyaro rw'uyu mugore hazavamo umuntu uzagukandagira umutwe reba kuri 74 ngo ko nitumara gukizwa mu moko y'abanzi bacu tuzayisenga tudatinye turabera dukiranuka imbere yayo iminsi yacu yose karindwi gatandatu o kandi nawe mwana uzitwa umuhanuzi w'isumba byose kuko uzabanziriza umwami ngo utunganye inzira ze no kumenyesha abantu be iby'agakiza kwari ukubabarirwa ibyaha byabo. Aha. Ubu ngubu nshatse najya no ku musozo kuko nimvuga ngo twarababariwe nuko mba nzi neza ko twahanwe ngo Kristo bamukubitaga bakamutera amacumu bakamwambika amahwa muri we twari turimo nuko nzi ko yamanutse ikuzimu yikoreye ibyaha by'abantu bose hanyuma Imana ikabahana igihano yari kwiguhana umunyabyaha cyose. Yego. Uyu munsi nkaba ndiho njyewe ndumuragwa w'ubugingo buhoraho. Yego. Nta rubanza na rumwe mfitanye n'Imana. Yego. Ndi umwere umuziranenge. Turabibonye ko Zakariya arimo hanura yavuze ngo nitumara gukizwa amaboko y'abanzi bacu yego tuzegera Imana tudatinya turabere iminsi yose. Ubwo buhanuzi bwarasohoye nibwo twicayemo ubu ngubu. Uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa tubiheshejwe nuko Kristo yatambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka ryose. Murakoze Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Nanjye ndumva nta bindi ubuntu n'amahoro no kufashwa n'umwuka we n'urukundo rwayo. Yego. Bibane namwe mwese none n'iteka ryose. Murakoze. Amen.